Hello, muraho neza, hano ni muri house in Rwanda, nkuko muri kubibona, uyu munsi tugiye kubereka inzu nziza isobanutse, iri ahantu heza, aha rero turi tukaba turi muri parking yayo, nkuko muri kubibona, iyi ni parking, ngiyi nzu ni inzu nshyashya, urabona ko zo sobanutse ni hanze yaho yego aha ni parikingi yayo murabona ukuntu parikingi yayo imeze parikingi ihagije parikingi nini parikingi urabona ko mavaze indabo arahari ibi byose uragurana n'iyi nzu byose iyi ni jardin rero aha ubu ngubu twinjiye muri salon yaho twinjiye muri salon salo yayo nuko imeze salo salo yaho nguko nuko imeze muri salo salo nahabonye salo muri salo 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 nuko imeze salo irateguye neza imeze neza salo aha salo ubonye ko hameze ubonye salo salo mukireba ni salo mukireba ni salo ni salo muri kureba rero ishyamba ni tuwarete yayo ni shambure imwe tuve rero muri no shambure ni shambure tuwarete yayo aha noneho turakomeje kubereka iyi nzu turakomeje aha twinjiye muri shambure perisipa
chambre par star ahangaha chambre principale ni hani muri douche na toilette bya chambre par star nuko hameze nuko nantu heza inzu nziza kuri ayera chambre principale ngiyi urabona ukuntu iteguye ayibonye neza cyane chambre principale ni ngiyi turacyari muri chambre principale chambre per espar ngiyi murabona uko ningana ni chambre nini igaragara ya ha nabonye Chambre per spar. Ningiyi. Chambre per spar. Ningiyi. Okay. Urabona ko house in Rwanda ikomeje kubagezaho ibintu byiza. Turakomeje turacyasura ino nzu tuvuye hano muri chambre principale urahura n'indi hano chambre iyi ni chambre ya gatatu iyi ni chambre ya gatatu turimo chambre ya gatatu niyo tugezemo chambre ya gatatu niho tugeze ngiyi chambre ya gatatu ngiyi chambre iyi ikaba ari toilette ikora hano muri chambre ya gatatu toilette ikoreshwa n'umuntu uri hano muri chambre ya gatatu
ngiyi iyi tuwarete n'abari hano nabo bashobora kuyikoresha. Ni ukuvuga ino zifite chambre enye, cuisine, tuwarete eshatu, ikaba ari inzu nk'uko muri kubibona, ukaba ubona ko ari inzu nshyashya. Tukaba rero dusaba abakunzi ba house in Rwanda kutugana kugira ngo tubagezeho iyi nzu, tubagezeho ino nzu itarabacika. Nabonye ko ni inzu nziza itarabacika. Salam.